Ibihe byiza kuri wowe ukomeza kudukurikirana umunsi ku wundi kuri Verite TV n'amakuru akomeza kugenda avugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Gusa nanone ibije kuba byaba iyi mpanuka nini foto murimo murabona inyura kuri za screen zanyu ni impanuka yashenguye abantu benshi. Gusa nanone isi impanuka gusa nanone zikomeza kugenda zivugwa muri no misa nakomeje kugenda havugwa impfu z'abantu mu buryo bugiye tandukanye. Gusa iyi mpanuka tubibutse ko yaririmo abantu munani harimo abantu bataratu bakuru ndetse n'abana bagera kuri babiri. Ibyaje kuba bibabaho turaza kubigarukaho mu nkuru mu buryo burambuye turibuze kuba tubaramburira mu kanya kadatinze. Gusa nanone nimba ubwa mbere udukurikiye wibuke urebe munsi ya video kandi kuri buto itukura ya subscribe uraba winjiye mu muryango mugari w'abadukurikira umunsi ku wundi mu nkuru nyinshi zitari nkeya tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Nanone nimba uri umusango ariko wibuke urebe nanone munsi ya video hari akabuto kari mu kuboko kw'ibumoso cyangwa se ibumoso bwa telefone yawe gatukura uze kuba ugakandaho cyangwa se urebe ko wagakanzeho. Nimba uragakanzeho ni byiza, none niba utaragakandaho iki nicyo gihe ngo udukandire kuri subscribe natwe turushaho kugira imbaraga zo kunoza ibyo tubagezaho ndetse n'ibyo tubategurira umunsi ku wundi ndetse no mu buzima bwa buri munsi. N'amakuru rero atari meza n'impanuka mubona ko imodoka ndibuze kubabwira ubwoko bwayo naho yakoreye impanuka rwose yakoze impanuka irabirinduka mu buryo bukabije ndetse n'abaraho uburyo babisobanuragamo donc wabonaga ari ibintu ubona ko rwose n'impanuka ariko n'impanuka ubona ko yabaye mu buryo bukomeye. Rero n'abantu munani bari bari muri iyi mpanuka yabereye hariya mu Butansinda niyo makuru dufite mu masaha ya saa kumi zishyira saa kumi n'imwe mu Butansinda bwa Kigoma. Habereye impanuka y'imodoka yari itwaye abantu umunani. Iyi modoka yavaga i Kigali, amakuru dufite yuko iyi modoka yavaga i Kigali yerekeza i Burundi. Mu bo yari itwaye harimo abantu bakuru batandatu n'abana babiri. Ibi nayo babwiye mu gutangira iyi nkuru. Uwari uyitwaye rero yavuze ko atamenye uko byagenze kuko yumvise bagonze igiti nyuma akagarura ubwenge abona imodoka igaramye amapine areba hejuru. Nyuma y'iyi mpanuka umuyobozi w'umudugudu yabereyemo niwe wahageze mbere mu gihe hari hateganijwe mu gihe hari hategerejwe inzego z'umutekano. Nanone mwa bantu mwe iyi mpanuka ibaye mu gihe inzego zishinzwe umutekano mu muhanda zimaze iminsi rwose zikangurira abashoferi b'ibinyabiziga kwitwararika mu gihe bagenda mu muhanda bagakoresha umuvuduko ugendeye ku byapa batambukaho ndetse no kwitabira gukoresha igenzura ry'ibinyabiziga mu rwego rwo kumenya ubuziranenge bwabyo mbere y'uko babishyira mu muhanda. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda CP Kabera Jean Bosco ukunze kumvikana asaba abatwara ibinyabiziga kwigengesera mu gihe bari mu mihanda akomeza kugenda abivuga rwose ndetse na ya gahunda yageraho mu yo amahoro nayo ubona ko yakomeje kugenda ishyirwamo imbaraga. Rero impanuka zo mu mihanda ni kimwe mu bitwara ubuzima bwa benshi mu gihe gito kurusha indwara. Donc ni ifoto murimo murabona kuri za screen zanyu rwose imodoka yaguye ireba hejuru. Gusa nanone andi makuru dufite meza yuko aba bantu munani bose ntibapfuye ahubwo bose uko ari umunani bavuyemo ari bazima. Niyo makuru dukesha abantu bari bari hariya rwose. Ni imodoka yaje kuba irenga umuhanda yigwira hepfo mu manga mu rutoki nk'uko abakomeje kugenda babivuga mukuru w'umudugudu waruri aho ngaho
hariya mu butansinda bwa Kigoma rwose habereye iyi mpanuka yari itwaye bano bantu umunani. Reka dusoze iyi nkuru, ntago yari ndende, tugane ku musozo wayo. Ndetse mfate n'uyu mwanya ngo ngushimire wowe ukomeza kubana natwe mu makuru tugenda tubagezaho update za buri munsi, ndetse unakanda kuri iyo buti itukura ya subscribe, kuko nibyo bigenda bidutera imbaraga ndetse bikanadukomeza cyane kugira dukomeze tubagezeho inkuru nziza kandi zinoze mu buryo bwose nk'uko twabyemeje. Tugenda tubagezaho amakuru ya mu gitondo saa sita ndetse na nimugoroba na nijoro. Iyi ni Verite TV, mudufashe dukande subscribe twuzuze abasubscribers 2000, ndetse unadufashe usharinge inkuru nimba wayikunze igere ku bantu benshi. Support yanyu irakenewe, bararekera no kudusura ku mbuga nkoranyambaga nyinshi dukoresha. Kuri mbuga nkoranyambaga dukoresha Facebook turaza gupininga cyangwa se turaza gushyira link yayo muri description y'iyi nkuru, ndetse na Instagram. Komeza mugire ibihe byiza twebwe twabanye. Astravista.